Mbega umukobwa ngo arasoma umusore. Umva impamvu umubwiye ngo sipase bamaye. Hari nk'abantu bambwira iriya bizu, kuki wamusomye cyane? Nabonye nabyo abantu babyibaza ukubera iki wasomye umugabo wawe cyane. Numvaga rero nshaka kumusomagura kandi narabikora. Ariko waramusomye imana yanjye. N'amafoto yanjye menshi ngirana nawe, n'ukuri biba bimeze. Rero abantu bafata inkuru ya bijo bakayihuza n'ubukwe bwa ketchup. Yego. Ese mbere hose bijo ababwira uko yitwa, yigize ababwira ngo afite impanga yitwa ketchup? Ngo bizahita bimera nk'ibya bijo. Ngo namubwira iki? Ngo cyakora uriya muhungu nawe arahubutse. Ariko reka Sabre yari umuturage umwe turakorana aba muri sinema yaravuze ngo ndahubutse ariko uzi uko tutagenda kure na bijo yantunguye. Bijo yaragutunguye kubera ko kandi koko niba ari nako byagenze urumva ntabwo yaba ari strong byo kuba yaza mu bantu amplisi mu bukwe. Ubundi ubiziho iki ibintu bye? Wararyohewe cyane. Biranagaragarerega sabe ndigutera isoni. Yes, rero ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikiye Simbi TV. Nizere yuko umeze neza, nizere yuko aho uri hatandukanye ku isi ibintu bimeze neza, kuko bitameze neza akaba akurikiye Simbi TV. Ndamukomeza mubwira yuko mu buzima bibaho, uyu munsi bishobora kuba byagenze neza cyangwa bitameze neza, ariko nta mpamvu yuko muri wowe wumva yuko ucitse intege. Iyo uyu munsi bitagenze neza, ejo biba bigomba kugenda neza kubera Imana hamwe no gusenga. Icyo ukoze cyose, icyo wifuje, icyo ushyize imbere y'Imana wizeye, kiba kigomba kugenda neza uko byagenda kose. Ku bantu bari hanze y'u Rwanda by'umwihariko, nzi neza ko mugira umutima wo gufasha, mugira umutima wo kugurira cyangwa gutekereza ku bavandimwe bari mu Rwanda, kuba mwasize inaha. Hari uburyo bwo kuba wagira ikintu runaka ugurira umuvandimwe cyangwa inshuti cyangwa umuntu runaka wabonye ugikeneye, ushobora gukoresha hopscan.com ukaba wakimugurira, cyangwa se kugura mituelle de sante ushobora guca kuri hopscan.com ukaba wagurira abantu mituelle. Apana kohereza umuntu amafaranga yarangiza akakubeshya. Ndi kuri Hotel Galaxy mu Kiyovu, ndi kumwe na Jaria Neri Ketchup. Iyi mpeta ariko wahise uyihindura? Oya. Iyi mpeta warayihinduye? Iyi ya mbere. Tabaza ari serious walahi. Ubwo duherukana ntabwo ari ingiyi wari ufite. Iyi mbere? Iyo. Iyo oya niyo. Iyo niyo? Ntabwo wayihinduye? Oya. Ko mbona kabaye keza cyangwa nuko yigeretse hindi? Yego. Iyi niyo ntari mfite. Iyi niya yindi bakwambitse urarira. Niyo. Ni keza kabisa. Urakoze. Ariko yagizwe nziza n'iyi ngiyi yindi. Kuba byegeranye ubona ari sawa. Umeze neza ketchup? Ndashima Imana. Biragenda. Niba ari urugo ndabona noneho watukuriranye. Maze iminsi ndi kuba mu nzu. Umugore wa Mutabazi. Ngo sha. Umugore wa Mukamutabazi. Mukamutabazi. Umeze neza? Ndashima Imana. Biragenda, urugo rugufashe neza, ubuzima bumeze gute ku muntu ukunda ketchup? Sha, bimeze neza, nta kibazo. Nta burwayi, nta wanjye urwaye. Ibintu byose ni sawa. Ibintu byose ni sawa. Ubuse kuva wakora ubukwe kugeza uyu munsi urasubira gukina? Ejo bundi nagiye i Musanze, ahubwo nasubiye i Musanze na filime nshyashya nari ndi gukinamo. Ejo noneho nabwo nzajya muri Bamenye. Ejo uzajya muri Bamenye? Ejo ndareba video yawe iri gutrending. Uyu murabwira umuntu ngo ashaka ko ubugabo ugashaka reka nze ndebe, kuko ni video iri ahantu hose. Cyakoze kecha ntusanzwe. Nubwo biriya bintu byandikwa n'abamenye ariko ntabwo ndi siri ko hari beauty yongereramo. Ntabwo byabura. Nk'umukinnyi mwiza nawe ureba ikintu gikinnyi. Umukinnyi nyamukinnyi wundi agomba aha dore ngiyi. Mwumve. Ubanu gwatsire cyarimwe.
ushaka bane batandukanye ushaka magahungu gashyushye nyine muzajya mujyana muri gahunda za Miko nawe meza ugashaka kandi gahungu karukutse k'indokore karaho ngakazaya kagusengera ubuzima byibura ukagenda neza warangiza ugashaka n'umugabo mbega umeze umaze nk'ukwezi agishaka umugore ubona ko ajya gufasha gusubika ubuzima uwo ni mutabazi urimo abagira inama bati nibura ugashaka umugore ubugabo umaze ukwezi ugashinze urugo ni mutabazi reka twumve abandi ushaka na wa musaza ufite amafaranga pano utu dufaranga two kurya umusaza ufite amafaranga akakwitaho uwo musaza nazi wawe aya masaha atanu azahamara n'iminota 30 afite izindi gahunda uwo nawe ufite umugore ni iminota mike yaba agomba guhita ataha akajya kureba jari ya mbere umusore kandi nta musaza n'isaha nawe ntakigenda cyakora uwo nguwo ushyushye we ntushaka kugutwarira umwanya ariko nawe araba mu gushyuha kwe haba harimo n'amafaranga ibi bintu rero ukina keca nibyo byatumye abantu benshi bakibona amafoto y'ubukwe invitation n'ibindi bitandukanye bavuga batari ko iyi filime kecapu agiye gukina noneho bimeze gute reka duhere kuri iyi videwo imaze iminsi iri hano hanze izenguruka iri aho ngaho gutyo ibyo ni iby'akazi nta hantu bihuriye nanjye cyane ubuzima bwanjye ikindi nk'izo nama wumva ni nk'abamenya bambwiye ngo mbivuge uramubeshyeye oya ntabwo umubeshyeye ni bosi wanjye uramubeshyeye uzamenya ibi bintu yabimenya niwe wabimbwiye urikumva ngo ushake umugabo ngo umusore ushyushye babandi nyine babashyushye batwongereza uduto bagutomora buri kanya birirwa bashaka gusohoka ubuzima bwabo ari kurara mu muhanda kumwe n'umusore w'umurokore navuze ngo babasore b'indokore babandi b'indokore birirwa bagusengera kugira ngo ugire ubuzima bwiza kumwe n'umugabo ugishaka amaze nk'ukwezi n'umugabo w'umusaza ufite amafaranga yo kurya wa muntu uba ufite amafaranga ku buryo ashaka kumara nk'umwaka adakora kandi akaba ariho none se keca uyu mukobwa ufite abo bagabo aba ariho abaho utendetse cyangwa ufite abasore bangana gutya abagabo ariho abaho erega igitsina gore gifite ubushobozi buhambaye kuruta abagabo si byo mu buryo imana yaturemye ubundi umudamu dufite ibintu byinshi dushobora gukora ibintu byinshi mu gihe kimwe cyangwa gitoya ariko mwebwe ntabwo mwapfa kubishobora rero ku buryo wagira abasore batanu barimo umurokore barimo umutipe musohokana kenshi uwo ni umukobwa ubasha akabona noneho n'umugabo ubaze ukwezi ugashinze urugo urumva uwo ni umukobwa ubasha gupanga gahunda z'ubuzima bwe cyangwa ukuntu agomba kubaho hariho n'ujagaraye ugira batazi umubare wawe bariho erega ese uyu muntu aba afite iyihe ntego mu buzima bwe ni yo kubaho ajagaraye ngira ngo iyi filime nicyo mukino uba mwayikiniye cyane uyu muntu aba afite iyihe ntego mu buzima bwe ni yo kubaho ajagaraye urumva twe dukina ibintu bibaho si byo ushobora nk'umuhanzi ashobora kuririmba inkuru yiwe ashobora kuririmba ibya mugenzi we cyangwa akanaririmba ariko wowe wayumva ukumva wagira ngo mwarahuye uramuganiriza rero natwe ibintu dukina ubu bintu wakinnye hari umukobwa wavuze ati ko kecapu aranshaka niba tunaziranye ashobora kuba yaravuze ngo akubona arabimubwira kandi nta kintu yakubwiye nta kintu yambwiye nta n'uwo njyewe ndi gutekereza nzi kuko njye nagiye gukina barambwira ugomba gukina ibingibi kuko ntago mva mu rugo nzi ibyo ndi bukine ndagenda bakambwira aho kunicaye hano ugiye gukina ariko wongeramo utwawe nk'umukobwa none gusa muri ariya magambo yose ntayabamenye nta na rimwe wiyongeremo keca simwizeye kera kuvuga ngo indokore indokore yari umurokore itubamira ntiyavuze ngo indokore ariko ashaka gukora ntibanyumve nabi wowe biriya ni ugukina ntabwo bakurakarira ni kecapu twakiriye musanzwe muzi muri sinema mu Rwanda ni umwe mu bagore ntabwo ari mu bakobwa si umukobwa noneho ni umwe mu bagore babikora neza bafite umufana hano hanze bafite umubare munini w'abantu bamukurikira ngira ngo mwaranabibonye ku bukwe bwe uburyo abantu bari excited uburyo abantu barebye videwo ze uburyo bazihanahanaga n'ibindi bitandukanye niba tugiye kuganira nawe dore kuganira atubwire turege ati buriya nabaye serious ati nakoze nagiye mu murenge ati ubungubu ati njye na mutabazi turitegura gufunga indoa
abantu babitangira kubifata nk'imikino turaza kuganira byinshi haba muri sinema nabyumvise hari filime ari gukina nshya hakaba bamenya hakaba n'ubukwe aherutse gukora urusobe niyo wagiye gukina cyangwa n'indi cyashya n'indi yitwa Kamugi Kamugi kandi ubwo nabwo bagukinishe bya bindi ndi Kamugi uri Kamugi w'umukobwa utwara abagabo oya iyo noneho nyina navuga ngo ndi igisambo ntabwo nyine uburyo tatura abakobwa batatu ariko uburyo twibamo abagabo tudufite gahunda y'uko nta mukobwa muri twe ugomba kuba yaryamana n'umugabo kugira ngo agire ikintu amuha ni ukumurya kashi ni ukumwiba warangiza ukigenda yego upanga ukabuze ingira sakoshi wenda irimo ikiriya gikapu kiriya kirimo nka miliyoni 20 dupanga uburyo tugomba kwinjira aho hantu n'uburyo umwe agomba kugenda akarangaza uwo muntu tugatwara ya mafaranga ariko hakazamo n'akantu ko kuba kuguteretwa kakabyeyi nyine urumva uwo muri kumwe abagutereta ukamwemerera ariko hatarimo ikintu cyo kuba mwagirana no kuryamana bagenzi bawe bagomba kuza bitaragera wowe bitagitangira gushyuha yatangiye ku nubwo ari nicyashya ariko yatangiye gusohoka inyura kuri Find Media okay nibyo ngibyo turavuga kuri sinema tuzana kuvuga ku rugo rushya aherutse gushinga ni ibintu bidasanzwe ku buzima bwe nanjye nararushinze nzi uko bimeze ni inshingano ikomeye ikindi ni umuhamagaro nyine umuntu aba akeneyemo amasengesho kuruta ibindi byose nubwo nabonye hari abantu batangiye gutera imijugujugu ketchup n'undi ni umukinnyi dore na biju dore nabonye no muri no mu itangazamakuru birimo ku buryo ketchup abafana babo bakeneye kumva ikiri muri we ni mu meko y'inyuma y'uko ashinze urugo n'abagize ubwoba bati buri yavuye muri bamenya kandi nabonye bamenya navuga ati ahubwo mutaba zaza ati rwose ati ugiye kirana na ketchup ariko uriya magambo natabishobora ntabwo byakunda kuko ntabwo byakunda ntabwo yajya mu bintu bya sinema ntabwo yajya mu bintu bya sinema kandi ari umufana wawe ibi nakunda ntabwo ashobora kuba umufana wanjye kubera ko ari n'umugabo wanjye akunda wenda uburyo nyina afite uwo ko abibona akavuga ati harimo ubwenge gutya na gutya bitewe n'ukuntu we muzi ariko nanjye nshingiye ukuntu muzi ntabwo yabibasha ariko uko byagenda kose bizarangira gukorera agaproje kawe urumva ntabwo byabura ntabwo byabura agomba kumfasha ntabwo umwe watangiye kubitekereza kubera yuko urugo urugo ntabwo ari umuntu umwe ibingibi bihagabye kujya gukinira hehe na hehe azajya kubwira ati guma mu rusobe kina no mwaba muri bamenya ibindi bwo gukina ahantu hose ugomba kuba umuntu ufite gahunda kugira urugo ni byiza ahigo hari n'ubundi busanzwe ugira gahunda ariko noneho biri kuba noneho icyubahiro mu bantu kizamuka muterekera hano agacya yinywe turika neza senja ufite ubwoba urageraho uragishyira ikiyegereze okay wamushyiremo umuravumba ketchup y'inyamirambo uzi yuko numva uhumura c'est vrai yego niba tugiye kuganira nawe ketchup mwabyumvise reka mpere ku bukwe cyangwa duhere muri sinema Reka duhere muri sinema bamenya igeze ku muntu udarutse kuyikurikira kariya kantu twavuzeho ndimo ndagira uriya mukobwa inama ngira ngo niko kantu gaheruka gusohoka harya ejo ntabwo yayisohoyera ubu si imperuka no kuyireba muri abantu nawe ntabwo aherutse kureba maze iminsi uri bizi wihitira kumugabo bamenya ndumva ejo bundi yarasohoye bamenya oya yarasohoye narayirebye hashize iminsi itatu ifite 200,000 turebe iyi ngiyi ntabwo kari muri iyi ngiyi reka itangire nde atangira za puburisite za bamenya dore inzuki zitangiye do aka ngaka uzi yuko ari muri iyi ni muri iyi ngiyi iheruka naho igeze ejo tuzajya gukina n'izindi neza ko mbona utinyira uyuki we nta kintu uri gutwaye kareke ururwa humuriwe
n'ubuki. Suzi uko ntuzi birimo ubuki. Nukomeze rwumve. Umuntu nakenera gutwara. Urumva bamenya niho igeze. Bamenyira ryoshye nyine. Harimo inama nyinshi abantu bajye bakomeza bayirebe. Nubwo hari ababireba bakumva ko ari byo ari byo umuntu ashatse kuvuga gusa ariko haba harimo n'inyigisho ku muntu ureba kurara bibona. Aho ni muri bamenya. Aho ni muri bamenya mu rusobe ho twarangije kuyikina. Ubi gisigaye n'ukongera bakabisubiza neza ku murongo ikagisohoka. Aho urusobe ruca hashindi filime yitwa Rusaro hakanyura niyo ngiyo Kamugi. Iyo niratangira gusohoka. Iyo Rusaro irasohoka. Oya ntuze Kamugi. Hariho akantuza ka mbere. Hariho episode ya mbere. Ubu nayo mu minsi mikeya nzabipostinga ku none izajya igira ku Instagram yanjye ukuntu izajya isohoka. Ni filme nziza pe. Noneho ibintu ndi gukinamo biratandukanye. Nubwo wumva nyine harimo ibintu byo kwiba abo bantu ariko biratandukanye. Harimo ubugegera bwinshi. Harimo ubugegera bwa ketchup. Bwinshi cyane kabisa. Muri sinema ni gutyo. Muri sinema ni gutyo bimeze. Aha, hanyuma se nyuma y'uko ubaye umugore uratekereza kuzakora proje yawe. Akenshi umuntu abaye umugore hari igihe urumva ibitekerezo byakuze nawe aba yabaye mugari kurushaho. Uratekereza gukora proje yawe bwite ku buryo abafana baba batangiye kwitegura cyangwa urakomeza ukine muz'abandi? Ngenda kubanza nkomeze nyine muz'abandi, ahubwo hari guhera kwa mbere hari filime nzatangira kwandika. Ariko nta nzayandikanye gurisha. Ukumbi urandika? Urumva akenshi iyo ibintu ubimazemo igihe hari experience ugira z'ibintu byinshi. Kandi nicyo kintu muri njyewe nshobora kwandika ntihaburemo amakosa, ariko nanone hariho undi muntu ndusha ubushobozi, ntabwo najya kuyisohora nabanje kuyijyana ngo ankosore. Rero hari inkuru muri njyewe nifitemo kandi nkeka ko abantu bazakunda. Ninyigurisha aho nzayigurisha nzahavuga. Aho nzayigurisha hazashya. Nzahavuga abantu bazayigurisha. Ndoko ni inkuru y'ibintu wabonye ushaka kugura? Yego. Kandi bizaba bisaba ko nangeze kubikika. Ngomba kuyandika guhera kwa mbere. Icyo nzi cy'inkuru yawe y'urukundo uzayikoraho filime nyuma? Nzabikora. Ukuntu byakugendekeye. Ukuntu wakundanye na Mutabazi nyuma ugashaka kuzana ibintu by'ubwana. Nyuma nkamenya ko ngomba gukura. Aka kanya turi kumwe. Aha. Muri sinema ni gutyo bimeze, hanyuma reka twinjire ku rugo rwa ketchup uko byagenze. Mpere kuri iki kintu benshi bashidikanyije ku bukwe bwawe. Kubera iki? Sabere kambanze nkatira abantu. Ni ukuri kw'Imana abantu bawushidikanyijeho. Reka nkubwire, niba navuga ngo bajye bagabanya imitekerereze ipfuye, sibyo? Kuko bagomba no kugira n'ibintu bizima batekereza. Bajye bareka guhora batekereza ibintu bibi ku muntu. Kandi banibuke ko atari nabo babigena. Sibyo, kuko unyifuriza ikintu kibi ntabwo kizambaho ngo kuko ngo wowe ubishaka. Kizaba kuko Imana yari yarakigenye. Yego. Ikintu cyose kiba aba ari igeno ry'Imana, ntabwo aba ari akanwa k'umuntu katumye biba. Ushobora kubivuga bigahurirana, ariko ni igeno rya Nyagasani. Rero abantu bafata inkuru ya Bijo bakayizanisha n'iyange. N'ubukwe bwa ketchup. Yego. Ese mbere hose Bijo ababwira uko yitwa, yigize ababwira ngo afite impanga yitwa ketchup? N'impanga zimwe na zimwe ntabwo zibuze ubuzima. Ahubwo natugiye nitwa Bijo Munezero Aline. Yego. Bigize bumva bavuga ngo ufite impanga yitwa ketchup ariyo runaka. Nanjye na impanga nazo rega ubukwe, impamvu nazo ubukwe ntabwo umwe ashobora guhirwa undi ntahire. Kandi ari impanga. Kandi ntibigize bumva Bijo ajya imbere y'itangazamakuru ngo agire icyo abivugaho. Bajye bavuga baziga. Ntibaba bazi. Kandi niba n'abantu bagiranye ibibazo bajye bareka kujya ku ruhande rumwe ngo bihe umuntu. Bihaye Bijo nibaza ukuri kw'ibintu bye n'umugabo we. Bama amahoro. Nanjye rero ntabwo njyewe na Bijo byibura nibana tubonye hari ukuntu abana bari abashuti bagendana cyane cyane basangira buri kintu cyose. Ubu nari inshuti cyane. Ibyo bintu ntabyo batuziho turi babiri. Byibura aho bavuga mukururana niko bavuga. Ntabwo batuzi mu gakungu. Bama amahoro. Hari abantu benshi bumvaga ko ubukwe butazaba. Cyakora alhamdulillah hari abantu benshi bumvaga ko ubukwe butazaba kubera ko ubundi se bwaba gute
uriya ni ikirara abastari ntago bubaka abastari ntago bubaka dorerega na biju dore uri abakinana nawe ngo bizata bimera nk'ibya bi ngo namubwira iki ngo cyakorura muhungu nawe arahubutse hari ndi ariko sabe yari umuturage umwe turakorana aba muri sinema yaravuze ngo ndahubutse arakubwira ngo urahubutse none nge ntabwo atinyuka kubimbwira ko nari umuhi ikinyarwanda cyuzuye ariko umubwiza ukuri ariko uyu muco turawugira mu Rwanda cyane umuntu yifatiye umwanzuro n'urugero rwo gufata inguzanyo ya banki kugira ngo yiyubakire akazi cyangwa ngo urakamodoka ngo urahubutse ngo ndahubutse guse ndahubutse uzi yagira ayo mahirwe nawe agahubuka nkanjye kandi shaho ntabwo ari ibintu bya buri wese uzi ukuntu yirirwa azenguruka Shasini ntabwo nsetse kubera ko wenda abaye ari mu bintu bijagaraye ariko nsetswa n'ibyo bintu ariko umuntu ufite ujagaraye mu mitekerereze no hanze arajagarara arajagarara ubukwe bwarabaye hari amagambo ngiye kuvuga yahita yimenya ariko ubundi ariko ubu yabimenya iki cyo ntabwo yapfa kuhita kimenya kuko nanjye kuvuga ikintu we ubwe direct yambwiye ndaza kukikubwira nyuma ya kamera yarakimbwiye ndamubwira njyewe ndasenga nubwo hari abambona nambaye ibintu bigufi ngo ndi umumizirima ngo ntabwo nsari nsukama menshi ngira ibiki ariko ntabwo bazi uburyo bwanjye nsengamo ntabwo bazi ukuntu ura n'imana cyane kandi imana sise ngo yayiha ruswa ngo ikagira iki kumva kumva ntabwo ari yase sha njyewe buri kintu cyose nasabye imana mu bukwe bwanjye narakibonye njye abamama bakuru bajyaga bambwira ati satani ntabwo akunda ibirori atujya usenga bigahurirana n'ukuntu nanjye ubwanjye njyewe abantu ndabatinya kuko abantu akenshi ntabwo nitwebwe babere yego rero abenshi ati wabigize ibanga nagomba kubigira ibanga ko umugabo wanjye ntabwo ari igicuruzwa runaka nagombaga kwamamaza nibyo byanjye ntabwo sinagombaga kubyamamaza kuko ntabwo nari ngiye gucuruza biriya nibyo ubuzima bwanjye igihe nabivugiye cyari icyo ngicyo ibintu byaje ari byinshi abantu banega iminsi bambwira ukuntu ndi umunyamahirwe kuba ubukwe bubaye ntararozwe kandi ibintu by'amarozi mu bageni biba ari byinshi cyane biba ari byinshi ariko naravuze imana yagennye yuko ngomba gukora ubukwe izanandinda yarandinze ubukwe bwanjye buraba bubona bwiza cyane njye ndaza kukubwira ikintu kimwe nakunze ntawe uze kukinyibutsa njye ndakubwira ikintu kimwe nakunze sabe narishimye ku munsi wanjye w'ubukwe hari ukuntu umuntu watwambitse yaravuze ngo ushaka ngo hari ukuntu ngo umugeni ngo ubona afite umushiha ubona nyine izi biki nambwengeye nta mpamvu uyu ni umunsi wanjye ubaye sinzawusubiramo nubwo naba wa mukire wo mu rwego rwa biba byarangiye rero ntabwo nshaka kuzabona ifoto yanjye imeze ngo warakariye umuntu runaka ari nk'umuntu uza mu bukwe bwawe akaza kuvugamo ijambo cyangwa yicaye ahantu udashaka ko yicaye ukabona yajagaraye yigize umuntu wicaranye n'umuntu wakureze cyangwa n'umubyeyi wawe utabishaka imana yarandinze sabe mu bukwe bwanjye haje abantu nifuzaga umuntu n'ubundi nk'uwo nguwo ari kuza kumvangira nkamubona yicaye nk'ahandi imbere kandi nta nitugenzi yiwe injyana ku ishuri nzi ntabwo yigize aza mbega abantu bo kuza kumvangira no kumbangamira imana yarabandinze ntabwo ari bahari imana ishimwe ni ukuri ku munsi w'ubukwe bwawe rero nibyo wahereye uvuga uti reka nkatire abantu twapostinze videwo ya mbere ya dote abantu muri komantere mbona bavuga bati se ibi nabyo ni filime ngira ngo kubera babonyemo kanimba babona abamenya babona biju ufite mbona muri komantere abantu ntabwo bari kubyemera bati ibintu ni puranka ariko uzwi ko nanjye nagize amakoba ndavuga se ibintu ni puranka gute kandi mari kandi mu by'ukuri nanjye nabonye invitation wazanye n'umugabo muyenzaniye ese koko ibintu byaba ari puranka nkabona noneho umuntu araje yanditse ibintu runaka asa naho ahagazeho ati kecapu uwo babyaranye byagenze uku umuntu bimwe yabihanagura ku bw'ituze rya mutabazi kubera ko ibintu bya showbiz we ntabwo abizi ndibaza kubera icyo ubundi abantu bashidikanyije ku bukwe bwa kecapu ese yari afite ubundi
Ese nuko bahabonye Biju Bije akaba yaravugwagaho nawe bya bindi wagiye uvuga ngo urugo rwe rwaranze. Reka mbanze numva wenda uko ubitekereza cyangwa byakugezeho. Impamvu abantu badashidikanyije ku bukwe bwawe ku munsi wa mbere. Ura munsi burangiye nari mfite na telefone yanjye byinshi narabireba. Naraguhamagaye uhita unyita. Rero nta niki navuga ngo haba harimo n'ishyari. Sibyo? Urabona ngiye mfite amafaranga angana iki ku buryo nashyiraho tente nkatumira abantu kuko ibyo babonaga byose babonaga harimo n'abantu hari na timu yegerega ifata amashusho ya filimu kino ngira ngo niyo mpamvu wenda abantu babitekerezaga simbizi ariko ahubwo bari banakwiriye kugabanya ibitekerezo bipfuye kuko hara niho mbarizwa sibyo ni muri timu yanjye rero nimba nk'umukozi wabo hari ikintu runaka ngize kandi wenda hari abafana bacu dufite batari mu Rwanda bagombaga kuza none ikindi kintu mana abantu batekereza mana baravunika batekereza n'ibidafite funa niko duteye abantu yewe ikintu nekereza ko abenshi abari ba bantu batagukunda kuko umuntu ugukunda we niyo hari wenda umeze ute ngo ababona ari byiza ariko abari ba bantu bigira inshuti zawe atari inshuti zawe barangiza bakajya kuvuga ibintu bitari byo buriya rero reka nkubwire ngewe abantu banryarya abenshi mbabazi sabe wenda kubera ko abantu baba bumva ko dukina ibintu bakamva inkuru zimwe na zimwe ziciye aha ngaha wabona ariyo mpamvu wenda bumvaga ko ari plank ariko ntabwo ari plank kandi niyo nshaka gukora plank nari buyikorane n'abo dukinana nabo nago umugabo wanjye aba muri biriya bintu ntabwo mama wabibamo abantu baramubonye na bari abantu bose bari bahariya ntabwo bose ari abo muri sinema ngewe n'abantu bo muri sinema bari hari ni bake ntabwo bari nawe muri timu yawe cyane nawe muri timu yanjye abo muri bamenya nabo muri fine yego nabo ngabo nabo mu rusaro ariko ntabwo hari harimo abantu muri sinema cyane wenda iyo haza kuba huzuyemo abantu muri sinema cyane kuruta abandi wenda nka 80% kwijana iza ko hari abantu muri sinema wenda nari kubumva ko ariyo mama ariko ntabwo ariko byari bimeze biriya ni ubukwe bwanjye na Mutabazi bwa nyabwo ntabwo ari ibintu by'imikino wagenda bizere gabajyana n'igihe uri kubisobanurira batumire mu rugo bazahirirwe banaharare bashaka kuza kureba niba koko ibyo bintu ari byo ubwo bazahirirwe banaharare barebe ko hataha banaze barebe ko ntacyo nzashyiramo kamera umunsi umwe babireba nzakubwira uzane kamera dukwiye kujya tugira imitekerereze wa mugani ni positive ku bantu tijara twabigiranye ikiganiro yabivuzeho mbere na mbere kuri dot abantu nabonye bavuga cyane kuri Biju ngo yari yarakaye nanabajije cita nk'abumwe ari MC kibazo cyari kirimo niki nuko yari yicaye inyuma niho yicajwe ntabwo yagomba gusohokana wenda na ketchup akaba atarasohokanye nawe donc abantu nabonye bashobora kuba batekereza yuko urabona twari mu gihe cy'izuba hari ne abantu bamuzi bazi ko afite amaso matoya ubona atareba ngo afite ukuntu yireba n'umushinwa hari n'izuba none ahantu yari yicaye hirya gato hasaga nk'aho n'izuba rishobora kugira ikintu rikubitaho nawe rikamugeraho niyo mpamvu yari ameze gutya rero hari nk'igihe muri kamera wabonaga ko kabisa atari gukanura njye nabonaga atareba kuko nicaye hari imbere njye nawe twararebana ariko twavuganaga kwa kundi nyine wakubakirana amasiri ariko ntabwo ari ukurakara kundi ahubwo wenda hari nk'ukuntu uba urebye gutya ku ruhande umuntu agafite agafotora neza akandika ibintu bidahuye nta burakari nabonye kuri Biju barakunenga bati ntabwo witandiye nk'abayisilamu ariko utararakara uretse gatoya yewe nashimye ukuntu mu buzima bwanjye sinaga kubona na make up nawe mugeni wenyine mu buzima bwanjye nabonye atagowe no kujya gushaka make up no kurwana no kwihoma bya bintu ngo bya fondoteri ibiki ngo fondasiyo ibyo bintu ntabwo wigeze ubishyiraho wabonaga nyine kuri ketchup dusanzwe tuzi sabe narwanye nambara ako kantu ngiyewe ako kantu kabisa narwanye nambara ikomeye kugira bitangiye mfite mukuru wanjye witwa Diane na Latifa mana we twagiye muri salo mu gitondo kuri uwo munsi w'ubukwe baradusokoza ngiye gusohoka kuko nashaka kubacika batagushyizeho fondo aho nari bujye ntabwo bari kubinsiga
ati ntago bishoboka baranandakarira ndavuga se nange ndakari ndaga ntabyo nshaka eh bira bintu biranje niba binsiga birambangamye hari nk'ukuntu uba wime wiyizi ninza kujya gushanga rya umunwa ntange mu kanwa urikumva cyari kambuza no kusuhuza mutabazi umuntu ukoresha wishyiraho biriya bintu abagomba kureba umuntu yitwararika kuri buri kamwe apane bijya ugenda umwe icyayi uri gatimirwe ngiye ntago nabishobora kandi wenda byari bunambangamire sinsuhuze mutabazi neza ko nari mukumbuye hashize amasaha menshi cyane tutabona kano noneho sabe iriya ntago ari pase bampaye ntego umukobwa ngo arasoma umusore umva impamvu mubwiye ngo si pase bampaye hari nk'abantu bambwira iriya bizu kuki wamusomye cyane nabonye nabyo abantu babyibaza ukubera iki wasomye umugabo wawe cyane sabe ndamukunda ari mu bantu mba ndi kumwe nabo nkumva byibura byibura se mvuge gute njye mbura n'amagambo nabivugamo rero uriya munsi noneho nari mfite ibyishimo byikubye ko nkuza ubukwe n'umuntu nkunda kandi niba nishimye ngomba gukora ikinejeje numvaga rero nshaka kumusomagura kandi narabikora ariko waramusomye imana yanjye n'amafoto yanjye menshi ngirana nawe kuri biba bimeze rero buriya ari nka pase haba harimo distance n'ubundi iyo ari pase ubona urimo uramubwira ngo ngwino hano ariko twarihuje iyo ari pase ubona hagati y'umugeni n'umugabo we harimo ikintu ubona kidasobanutse ariko wowe wabonaga ko ebana aba arimo ya ntera yo muri covid ebana mwebwe nyine ebana wari umubiri ku mubiri ubwo ntabwo yari umuyisilamu kazi ibintu nk'ibyo ngibyo nabonye bavuga ngo yari yambaye ubusa ibyo ngibyo rero icyo ngiye kubivugaho ubundi se kuriya ntabwo umuntu aba yikwije kuriya wari wambaye oya muri kisilamu hariya ntabwo uba wikwije ubundi umusatsi w'umukobwa w'umusilamu kazi ntabwo ugomba kugaragara sibyo ibyo byose ndabizi si uko mbiyobewe ariko abantu bajye bagabanya kujajinga umuntu kuko nshobora kuba nambaye sheriya nikwije hari ibindi bintu bibi nambariyeho kuruta uko nakuramo sheriya cyangwa ufite umutima mubi cyane kandi ntekereza ko gukora ikintu kiri ku mutima wawe no kugira ngo ujye gukora ibintu wereka abantu ugikoreye abantu ugikoreye abantu muri wowe nta birimo njye ntago nta kintu kiba nkorera abantu sibyo nta na kimwe nkora ikintu kinezeza nagira amahirwe nkahura n'abandi bantu nabo bikabanezeza ariko mu by'ukuri nta kintu ngira nkorera abandi bantu njyewe kitanejeje buriya bukwe bwari ubwanjye nagombaga kwambaramo ibintu numva binyuze bitari bunabangamire umugabo wanjye kandi ntabwo nari nambaye mini abantu bajye bashyira ntabwo yari mini nese kuki utambaye nk'abayisilamu ni uko wowe ku giti cyawe nyine njye nashakaga kwambara kuriya nikura nashaka kwambara nyagasanama ubushobozi ngira aho nkura amafaranga njya no kubikodesha ariko abantu bari gushaka urakoze oya wari uberewe niba ariko nyine njye abageni umubare munini njya mbona ari abatari abayisilamu ariko nyine ikindi wowe ukuntu umeze tukuzi nyine akenshi ntabwo uba wipfutse mu nzu ndikica wasi tukuzi nyine gutya njye ntabwo nari nitanga noneho umugeni udafite mekapu byo ni ibintu habe n'akarabero oya rabero bari baye nsiza ariko ndi kuzana musaza wanjye muri dote nashidukaga ndi kugenda nyirya kuko hari ukuntu twageze hirya habanza kuza abakiye bake twe turahagarara nkajya nyine nyirya nkashiduka ndi kugira gutya njya kugera hagati yavuyeho ku mutima wawe n'iki cyari ku mutima wawe ku munsi w'ubukwe n'iki donko wumvaga muri wowe nari nishimye noneho ntarasohoka mu nzu ngo ngende ubwo ni muri dote numvaga nshaka kubona mutabazi ukuntu yambaye imikenyero kuko tujya no kukodesha imyenda ntabwo yigeze abyipima ntabwo yigeze yipima yego rero numvaga nshaka kumubona erega abagore nibo bakunda kwipima niba bashyushye urabona ngwino wipima turebe ntabwo yigeze yipima rero numvaga mfite amatsiko yo kumubona ukuntu ameze mu mikenyero ikindi numvaga nshaka kureba nyine ukuntu abantu bameze aho ngaho ukuntu abantu bose bategereje ko neza
numvaga mfite ibyishimo byinshi cyane pe aho nari nicaye ngerayo ndimo ndashimira nyagasani yego hanyuma mugu mwavuye ku ngindoa kwashe mu musigiti mujya mu kwiyakira ni nabwo mwambikanye impeta abantu babyibaza ndimo ndakubaza kubyo abantu bibajije kubera yuko batabonye ibisubizo ntabwo ugeze ubasubiza ubundi kubera iki byakozwe kuri iki urumva twagize ikibazo cy'amasaha ubundi nagomba kuyambarira mu musigiti twagize ikibazo cy'amasaha harimo abantu benshi kandi bakimara no gusari noneho bakoraga vuba kugira ngo abo bantu byibura bigere saa 11 n'igice byarangiye rero aho kujya kwambika nimeta barimo barasezeranya abandi bantu umushehe yaratubwiye nta kibazo nimwigendere n'ubundi amuze kuyambarira muri noza kuko gahunda yacu yarayize atubwiye gutyo turabireka imiti isubira aho yagombaga kubiri turagenda arayinyambika hariya gitiranye nta nicyo bitwaye batese kubera iki batasezeraniye imbere ya shehe bakaba baje gusezeranira imbere y'abantu kenari baje ubundi shehe wese umuntu ngo baje gusezeranira ngo umurirese busiyo none se reka nkubaze udafite ubushobozi bwo kugura impeta ngo yambike umuntu wenda mwunze ndowa gusa shehe arabasezeranyije umuntu abaye umugore wawe imbere y'Imana utamwambitse impeta ntaba ari umugore wawe aba ari umugore wawe niyo muvuye mu murengere gadeje abari umugore wawe cyane mutanagiye imbere ya shehe cyangwa pasiteri nabwo abari umugore wawe noneho ariko wenda tuvuga ibyo by'idini kuko aribyo bagezeho ikibazo shehe arabasezeranyije ariko nta bushobozi mufite byibura bwo gufatana hari akaboro kaba kuri kanete hejuru bajya bambara nk'impeta kara wenda nta nakufite umuntu ntimwabana atambaye impeta se abari umugore wawe se abantu rero ntibagafata umwanya ku bintu nk'ibyo ngibyo uriya munsi yimaritse ibintu bibiri bikomeye harimo ukuntu wasomye umugabo wawe haba muri mu gusaba no gukwa ndetse no muri reception byo wabisobanuye impamvu wamusomye hanyuma icya kabiri ni ijambo ryavuzwe na mukuru wawe urarira no muri dota ariko wararize kubera iki warize njyewe rero iyo nishimye ndarira iyo mbabaye biri seriye ntabwo nyandira iyo mbabaye mba ngomba guhita nshaka umwanzuro w'icyo kintu nkareka no kugitindaho ariko iyo nishimye ndarira ari amarira yanjye yari ay'ibyishimo hariya mfite nyogokuruza wanjye unkunda nyogokuruza mfite nyogokuruza wanjye unkunda rero kuba nyine kumubona ni nawe muntu nagezeho nasuza nkarira nyikinjira nararize hari nk'igihe ugira ibintu utekereza wenda nari buvugire hano ndarira ariko wenda batagira ngo ni n'ibindi akenshi iyo ukoze ubukwe udafite mama wawe ubundi iyo ubyaye uba wumva mama wawe yakabaye ahari iyo ukoze ubukwe nibura akagusasirikira iriya iyo ukoze ubukwe uba wumva wabyereka ababyeyi none abapapa ntago mukomeza ibintu cyane biramunezeza ariko ntago ubona yabishyuhiye cyane nk'umumama reka kabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu nageze hariya ndavuga disi mama wanjye iyo aza kuba ari hano hantu nahise mbona hari iyindi shusho irenze iriya yari kubihari nyinjira nibyo byandijeje ariko nyuma njya gusuhuza abantu b'iwacu uwo munyogokuruza wanjye hari igihe uba uzi ko umuntu agukunda sabe arankunda arankunda mana yanjye sinzi naramuhobereye numva nyine tu kiniga kiramfashe rero ni abo bantu babiri batumye ndira hakabamo na murumuna mama wanjye wari urimo nawe witwa Ngabire abo bantu barandijije murumuna mama wanjye mubona we aza no kuma gift muri mariage nabonaga ari nka mama wanjye uje ntabwo basa nta nubwo muri tayi bangana ariko ni murumuna wa mama wanjye nziho ubumuntu mukuru wawe yavuze ijambo urarira narabibonye kuri kamera yavuze ijambo urihangana amarira mu maso araza ririya jambo yavuze ukuntu nyine mama wawe yavuze ubumwe mwari mufitanye na mama n'uburyo byagombye kuba ari ibintu bikomeye kuba yabona ko koneri yakoze ubukwe ko abaye umugore urarira na nyoko ubukwe nawe yavuze ukuntu agushyingiye umuhungu w'ikinege
nabyo ni ibintu nabyo nanjye ubwanjye navuze numvise nyine ari ikintu kiremereye suko ufite akana kamukagaho umuntu ibazo uwo muntu muhaye amubereye ikirara nkuko noneho biba bivugwa hano hanze urumva ubabaye se gute nandi ubu uri umugome gusa hari ikindi kintu umuntu yakakwisa kuko aba yarakwizeye ariko kamutengoha rero rira jambo yavuze ridakomeye kuko n'ubushize dukora ikiganiro nabivuzeho naravuze ngo hari ijambo yambwiye tujya gukora civile ni warivuga yego ntabwo nigize ndivuga we rero mu mama yararivuze nta bintu byinshi yararivuze wumvise uko yanavuze ati nugira ikibazo nuzavuge ngo ni mama wawe ntabwo ndibumubwire nawe ndi mama wawe rero uzi kubaho imyaka ingahe myinshi cyane tuba twaragiye tuba muri famiye tukabona ukuntu abenshi batubera abantu babi kandi mu by'ukuri ntacyo wamukure cyangwa mama wawe ntacyo wamukure cyagatumye akubera uwo arimo araba ariko ugahura n'umuntu mu gihe kitari kinini cyane mutagira icyo mupfana yego akagukunda ndetse akanagukorera ibyo mama wawe yagakoze icyo kintu rero buriya we yarabivuze hariya ariko nanjye mfite ukuntu mufata ku mutima wanjye ni umubyeyi hari abantu benshi bafite ababyeyi ariko bimereye nk'amagare nyine wa mubyeyi buraha aba yumva ko nta nshingano agufiteho ariko uriya mubyeyi mana yanjye ndi mu nshingano ze kandi wenda taranywe mu nda ye ubu ngubu ni umubyeyi wawe uko byagenda kose umuhungu we ni ikinege ubu wumva bimeze gute mba numva ari byiza kuko yarabivuze nabo mbona abantu bagize amarangamutima uzi umuhungu w'ikinege yakoze ubukwe nahise mbona ko uriya muhungu ari serious kubera yuko abarinda kubabaza mama ushobora no kumubabaza wowe akihangana kugira ngo atababaza mama cyane nawe rero ubwo rero ketchup ufite inshingano zikomeye cyane ndabizi zo kumukundira umwana kubera ko nawe yagukunze mfite inshingano nyinshi zo kumukundira umwana ndetse nawe nkamukunda kuko umuhungu we nawe nta wundi mama we afite nuriya kandi nanjye yambere urugero rwiza sibyo hari igihe umenyana n'umuntu nahita kwiyumvamo bikabanza bikabinambara ariko siko bimeze ese ibintu byo muri social media baba babifata gute nk'ababyeyi nibwo ndi kwibariza ku ruhande rwa mama uriya mubyeyi yarajijutse cyane bihagije ntabwo ibintu bya hariya we nta nubwo bitekerezaho cyane nta nubwo abifataho umwanya nyine ababona ari abantu bari gushaka ubuzima reka nandike kuri uyu muntu kuko azwi wenda hari ayo ndi bubone reka musebye kugira ngo wenda ngire icyo mbona nigeze no kubivuga ngo uzumva yamvuga wenda agakuramo amafaranga yo kurya azabikora ariko ntazarengera ejo Mutesi Jolly nawe niko yavuze narengera bizaba bibi ariko wenda nabona gupostinga ifoto yanjye akandikaho bibumwinjirize n'igiceri cya senkana azabikora nta kibazo bijya bimutera nibura guhamagara kubaze tese nanjye ndi kukubwira ibingibi mfite mabukwe kandi ujijutse hari igihe banyandikaho ibintu akampamagara akambwira atari kose nkamubwira nterega ntigurike na gurike ntabwo ajya nibura rimwe ubona yahangayitse ariko uzi kuba washyingiye umuntu bwacyo ukabona abantu bavuga bati ngo bata sabe harabanze ngo twatandukanye hari n'ubundi bukwe bari baragukoreye mbere rega ariko mana papa asaba yakorongoye ye hari ifoto bafashe bashyiraho bashyiraho isura yanjye mana yanjye oya nta na rimwe byari byabo akabibona agahita amenya ko nyine uriya atari ketchup rwose ntago biraba akuwe shahari umuntu uzi ko ndibutse bifite views nk'ibihumbi nka 400 naranapostinze ahubwo iyo ifoto nandikaho ngo 26 z'ukwa karindwi undi ajya muri comment ngo 26 ngo nimba z'ukwa cyenda ngo divorce ngo divorce nkuwo bya bindi twavuze ariko nta mpamvu yo gucika intege iyo kuri social media byaravuzwe ubukwe burataha nta cyabibujije ujya mu rugo rero kandi ngo buri mugeni aba ashyuhiye kugera mu rugo rwe ubwo mu ijoro rya mbere ry'ubukwe byari bimeze bite ketchup twabonye ku manywa
akumbu uyu mugabo bingana kuriya asoma umugabo we uzisebya na uriya munsi twatashye amasanga yera na saa tatu ibintu byanyu resebusiyo yari ku murongo cyane ntabwo byarambiranye byari ibirori biri ku murongo nta magambo kwa kundi abantu bavuga ibintu byinshi ntabwo twabishakaga cita twari twaranabivuganye oya byari ku murongo kabisa gye naragakunze kariya karesebusiyo twashakaga ibintu birebire twaratashye mu ijoro ry'ubukwe nari ndi kumwe n'umutante wanjye umwe witwa Eugene w'umwana mwiza cyane nyine na mutabazi n'undi muntu umwe w'umusaza ntabwo twahise turyama ntabwo nari mbajije ko mwahise muryama ndagira ngo subanire twaricaye turaganira urumva hari nka gifuti uba wizeye ko atari mbi ukabanza ukajya kurebamo njye ntabwo nigize mfungura gifuti zanjye ngo biba birimo uburozi niko bavuze niko numvishe ngo umugeni ngo umugeni ntago afungura ngo gifuti barazimufungurira ngo niyo bibaye byiza ntago azifungurira mu rugo ngo yego ariko wowe wazifunguriye mu rugo nibura njye nazifunguriye iwacu ubwo wagize ibyo ashyiramo byarafashe wowe ubwo ntibyafashe ntago byafashe kandi bihita bifata ntabwo byafashe kuko ntabwo azi ingano y'amasengesho yanjye ubwo ngubwo hari nka gifuti nk'ebyiri nizo narayifunguye warayifungura gifuti ebyiri izi ebyiri zagombaga gufungurwa izindi zafunguriwe mu bindi bihe ariko bitari iby'uriya munsi izo gifuti ebyiri hari na gifuti abantu bo muri fayini bari bamaye iyo n'ubundi nari nayibonye ubwo ni iya gatatu nayo ariko n'abantu bafunga ikintu ukabuze icyo bafunze bo banayikuyemo n'ifoto bamaye muri dota ubwo ni eshatu ni izo gifuti nafunguye sabene turi mu bukwe numvaga naniwe bari gutwikurura numvaga naniwe nshaka gutaha ariko tugeze mu rugo nabaye mushya wumvise nyine imbaraga zigarutse ndanicara nari nanashonje urarya ndateka ndarya waritekeye ushobora wabyoroheje kabisa reka ndarya turaganira nuko byagenze mwaraganiriye mpaka mu gitondo oya nyuma urumva nyine ubwo uba ubonye imbaraga ku kanya kuko wenda uba wumva utuje ariko iyo wicaye umwanya muremure arakuno ntumva kunaniwe njya kuryama nagiye kuryama nka saa saba urugo rushya mukuru utangira se mwarabanje murasenga mubyereka imana urumva ni ubwa mbere nyine ugiye kwakira umugabo mu buzima bwawe nawe ni ubwa mbere agiye kukwakira iwe byari bimeze gute ubundi reka mubwire njyewe iyo ndi mu rugo mba ndi kumva korani ku bantu banzi cyangwa se uwo tubana warabizi mba ndi kumva korani kandi iyo ndi kuyumva mu mutima wanjye hari ibyo mba ndimo rero n'ubundi ubwo ibyo twamaze gufungura izo gifuti uko ari eshatu kiramo korani nkora ibyo nagomba kubanza gukora ariko ndi kumva korani nafite iyo ndi gusaba imana njya mu cyumba nawe yari ahari afite ibyiwe arimo umutima wanjye nsaba imana ibyo nashakaga ndayishimira byose narasenze mu mutima wanjye nawe yarasenze nubwo ntabwo twasengeye muri ako kanya icyarimwe ariko narabanje nawe nyuma aza gusenga byari bikomeye mu ijoro ry'ubukwe byari byiza byari ijoro ry'amasengesho sawa cyane kabisa iyo urugo rweretse imana kandi buri mushinga ugiye gukora ukawereka imana biba bigomba kugenda neza by'umwihariko urugo ni ikintu gikomeye cyane tijara yarabivuze aravuga ati ketchup mubona akina ari umubandi ari umukobwa ukora utuntu tudasobanutse ariko ntabwo muzi mu rugo kandi bene bariya muba mureba nk'abo batazubaka nibo bubaka ketchup azubaka nicyo kintu yasubiyemo kenshi kandi uzubaka uzanubake nyagasanga azagufasha mujya muri hanimuntu iki ni igihe kiba kiryoshye cyane ku muntu w'umugeni yego byari byiza mwayikoreye hehe twagiye i Musanze tujya i Gisenyi naho habiri twagiye wararyohewe cyane biranagaragara erega sabe ndi kugutera isoni byari byiza ni ukuri ninde wagutunguye ku munsi w'ubukwe bwawe umuntu nabonye umuntu wagutunguye yaba icyo yagukoreye yaba kumubona icyo ari cyo cyose reka nkubwire
umudamu wa boss wanjye bo muri Fine Media. Ntago ngiye nari ari ijambo yavuze. Ariko ntago narinzi kabiza. Ibintu yavuze ababibonye n'ukuri ntago yabeshye. Ariko ntago ngiyewe narinzi kabiza. Kuza muri mariage ho nari mbiswa agomba kuza kuko na mbere hose yari yarambwiye ndagukunda. Iyo navugaga umuntu nkunda ntabwo yabura kuza kandi n'ubundi naramutumiye. Natumiye boss wanjye njya no gutumira na madamu. Nagombaga kuri njye numvaga ko agomba kuza ariko ijambo yavuze yarahagaze iruhande rwanjye Imana yanjye. Sabe nkubwiza ukuri ni Imana. Ntabwo nari mbizi ibyo bintu ko abizi kuko ibyo yavuze njye nabivuganye n'umugabo we ariko numvishije nawe abizi. Nicyo kintu cya mbere cyanunguye navuga ngo nyine icyo yavuze nicyo cyanunguye cyane kuba yari buze byo nari mbizi mu mutima wanjye. Umuntu rero ngo gutunguye wanunguye Kanombe suwe ijambo ryawe amenya ryo wapi ijambo ryawe bamenya we usangara ariko ugendere ukaza kurivuga hari oya oya ntabwo yarimbwiye gusa naryo ni ryiza. Buriya nyine ubona aba boss bawe umve boss wanjye muri bamenya yaravuze na boss wanjye wo muri Fine aravuga ndishima hadi ariko uziko tutagenda kure na Bijou yanunguye. Bijou yaragutunguye kubera ko hari hashize iminsi tutavugana. Nyine ntabwo tuvugana cyane ariko hari hashize n'iminsi nyine tutavugana. Twaherukanaga hari ahantu nagiye kumureba yari ari aho nubwo twaherukanaga kandi haciyemo igihe kinini kugira ngo mariage wenda ibe. Ikindi noneho nigize no kumuhamagara kuko uri hafi nimero ze numva naziriho. Njye numvaga ko ashobora kuba atari hafi atari mu Rwanda. Yego niyo mpamvu ugiye kubona umuntu wa Bijou arahari. Noneho yahubwo ikintu mbonye gitunguranye cyangwa se wa mugani imisa mu byaragutunguye. Bijou arimo aravugwaho amakuru atari meza kuri we kandi koko niba nako byagenze urumva ntabwo yaba ari strong byo kuba yaza mu bantu amprise mu bukwe. Ubundi ubizi hiki ibintu bye? Yego nta na kimwe nta kintu mbiziho kubera ko biriya bintu ni iby'ubuzima bwe bwite. Kandi njye nawe ni iby'akazi dushobora kwigana dutera blog umwe ashobora kubaza undi amakuru ye ariko ntabwo nagira hano umwinjirira mu buzima ntabwo ushobora nta kintu mbiziho kabisa. Niba rero nako bimeze cyangwa se ari amagambo nyagasana mworohereze Bijou si umwana mubi. Ari igihe ibintu biba ku muntu bikaza byibikurikiranye bikaba hatari ariko n'ubundi asubirizwa rimwe igihe cye kizagera asubizwa. Kecha reka tugane ku musozo w'ikiganiro. Umaze igihe gitoya wubatse urugo waje gusanga urugo ari iki uracyari umugeni? Yes nta byinshi uzi ariko ari cyo nibura hari shusho nibura wabonye ngufi cyangwa se tari ngari ku rugo? Urambabarira ntago ndi buvuge icyo kintu wenda ariko gusa urugo ni rwiza ibyo birahagije. Urugo ni rwiza abantu nibakabone umuntu agiye kubana n'undi bavuge ngo ngo bigiyemo ngo atabizi nyine ngo abigire ibintu bibi ngo ibyo ngo uri kwivugishwa ngo buretse ngo ibyo niyo mpamvu nanjye nari ngiye kwanga kuvuga kubera ibyo bintu byabo. Ariko iyo ufashe umutima wawe ukavuga ngo iki kintu kiracamo cyangwa se biragenda gutya hari igihe biba. Niyo ufashe rero ukimiriza imbere ko ari ibintu bibi iteka niyo umuntu akoze ikintu kiza ntabwo kibona. Urugo ni rwiza uba ufite umuntu umubana uguhangayikiye mu buzima bwa buri munsi uba ufite umuntu ushobora kurwara akaguhereza amazi uba umeze neza. Nubwo wenda hari abo babana nabo atabimukorera habari aho biba byaravuye si byo. Imana iborohereze nabo bizagende neza gusa urugo ni rwiza. Urugo ni rwiza. Tugana ku musozo niki cyabanje kukugora mu minsi ya mbere? Urumva wari umenyereye kuba ketchup ubyuka wirukanka ukora ibintu byawe uko bipanze ariko ubu ngubu ufite undi muntu uba ugomba kubanza kubaza urumva ko cyangwa nawe ukabanza kukubaza mbere y'uko abikora gusaba uruhushya kuvuga gahunda mbere y'iminsi uti ku wa mbere w'icyumweru gitaha ntabwo nzaba ndi muri Kigali hari nk'umunsi kuko tugikora civile ngewe naho byatangiriye ko nabwo byarangoye
bikabugo gahunda igeze nkambwa sene narabikubwira nyumva nayo narabivuze ko ntabyo navuze rero noneho ubu ngo urumva nuburi butahe niba bataga saa 3 ibaza umugabo wenda atashye saa 11 ubuye gutaha saa 3 urumva biteye nk'isoni icyo kintu rero cyo kumubwira urumva ngomba kugira gutya gusa sabe ni byiza nk'ubu ngubu wenda tubarenje abona nk'ukwicara nkavuga umushuti wanjye afite ubukwe musanze reka mbujyemo noneho nzahite nanakomerezayo imite njya no mu kazi ariko nakigomwa kureka kimwe ntago nakwifata ngo ngende mu bukwe nzategereze n'aya minsi y'akazi ndebe niba biri ngombwa ko njya muri ubwo bukwe cyangwa mu kazi kugira ngo iminsi itaba myinshi aho ngaho yego rero icyo kintu cyo kubyuka niba wenda watarabyuka cyangwa se niba afite ibindi bintu agiye kubanza gukora birindire mbone kuza kuva mu buri bwisangize adahari yego eh umva kubana n'abandi bantu dusaba tubana nabo ariko ukabugiye kubana n'umuntu ugomba kumeraho gutyo ukamubwira buri kimwe kandi ukirinda kuvanga ibyo ugiye kumubwira kugira ngo wenda atabona kuri incakura cyangwa kuri akagegera nk'uko bajye babivuga reka nibagende umuntu akwita ingegera se yarakubyaye yego kecha nyagasani azakubakire kandi bizagende neza ngiye nanabigusabiye mbere ikindi wabivuze ko ufite proje zindi ugiye gukora hari nizo urimo zikorwa na Fine mu majyaruguru y'u Rwanda nunagira ibindi bya ukora uzatwegere nk'itangazamakuru tuzagusupportinga message ku bafana bawe muri dusoze ndabashimira cyane mana we ndi mu minsi yo kwitegura ubukwe abafana banjye bambaye hafi abenshi baranyandikiye ku buryo bw'amasengesho hari umukobwa nago azambaye ngira nyandikire yarambwiye ndagukunda niba yarambwiye ni umunyeshuri niba yarambwiye ngushye ati cyangwa n'umwe w'umuhanga n'umwe w'umuhanga wambwira ngo arashaka kohereza 5 oya n'ubundi noneho we yampaye 1000 arambwira ndi umukene ariko ndagukunda baranguhe 1000 ngo uzaguremo imyeyo muzagura umwe arayanyoherereza ni ukuri uwo muntu abafana banjye ndabashimira usibye n'uwo n'abandi abansabiye abanyifurije ibyiza nyagasana ajya bakubira imana ibamere buri kimwe bifuza ihaze ibyifuzo byabo banamfashe bareba izo filime nshyashya iyo ya Kamugi iri kuri Fine Media TV bakomeze bamfashe mu buryo bwose kandi nubwo wenda bo bashobora kwandika bakambwira ngo barankunda jye simbashe kubasubiza bose ariko nanjye ndabakunda yego yitwa Ketchup 1 ngira ngo kuri Instagram nibyo Ketchup rimwe ku muntu ukeneye kujya kumwandikira cyangwa kujya avugana nawe umunsi ku munsi cyangwa kujya amenya ibikorwa bye mu gihe ataje muri interview wajya mukurikira kuri Instagram Ketchup wakoze cyane kandi nyagasana kugirire neza urugo rwawe habemo imigisha amen.